Uburakari ni amarangamutima asanzwe, ariko iyo abaye menshi cyangwa akaba impamo, ashobora kugira ingaruka mbi ku buzima bw'umubiri w'umuntu. Kurakara cyane bishobora gutuma umuntu agira intege nke muri we mu bitekerezo, kuko byangiza umunezero we ari wo soko y'imbaraga ze. Dore ibintu bitanu by'ingenzi ugomba kumenya ku ngaruka z'uburakari ku mubiri w'umuntu. Uburakari butuma amaraso agenda nabi mu mubiri. Iyo umuntu arakaye, umuvuduko w'amaraso uriyongera, kandi amaraso ashobora kutagira neza mu bice by'umubiri. Ibi bishobora kugira ingaruka ku mikorere y'umutima, igifu, umwijima n'ubwonko. Uburakari kandi bugira ingaruka ku mikorere y'ibihaha. Iyo umuntu arakaye, ashobora guhumeka nabi, bigatuma ibihaha bidahabwa umwuka mwiza uhagije. Ibi bituma amaraso yandura, kuko imyanda iba itavanwe neza mu bihaha neza. Uburakari bushobora gutuma indwara z'umutima zitera umuntu. Uburakari buhoraho butera umuvuduko ukabije w'amaraso, bishobora kugera ku byago byo kurwara indwara z'umutima, harimo n'indwara z'imitsi y'amaraso. Uburakari kandi bugira ingaruka ku bwonko n'ibitekerezo. Iyo umuntu arakaye, ubwonko bwe bushobora gucura umwijima, bigatuma ibitekerezo bitasobanuka neza, cyangwa atekereza ibintu by'uruvangitirane ntamenye kurobanura ibyo atekereza. Ibi bishobora gutera agahinda no gucika intege mu mubiri we wose. Uburakari kandi bushobora gutuma habaho kumva umunaniro ndetse n'intege nke mu mubiri. Uhora urakaye cyangwa ufite amarangamutima mabi bituma umubiri ukoresha imbaraga nyinshi, bigatuma umuntu unanirwa vuba kandi akagira intege nke. Ibi bishobora kumugira umuntu worohera indwara kuba zamufata. Kwirinda uburakari no kugira umunezero ni ingenzi kugira ngo ugire ubuzima bwiza, ukishima, ukagira imbaraga, kandi iyo umuntu yishimye aba afite imbaraga zo guhangana n'ibibazo by'ubuzima. Iyi ni SNTV Rwanda, iki ni ikiganiro ubumenyi, ikaba ari episode ya 3 ya Waruziko yacu. Kora subscribe, share, comment n'ibindi, kandi ntiwibagirwe kugenda ugeze icyo uvuze kuri iyi video, igitekerezo cyangwa ikintu umva twaza kuganira.